ngo nyuma y'aya matora igiye kuzakora umukwabo, izakora mu buryo bwayo, izakora umukwabo mu banye politiki. Mane yarambiye ngo abantu batangiye neza, none Imana igiye kubasubiza kwitangirira. Message iri mu byiciro bitatu. Icyiciro cya mbere, mu Rwanda turimo akakanya turi kwakira ubuhanuzi bwinshi, ariko Imana yarambiye ngo mbwire abantu babe maso, kuko nanjye nje guhanura ngo bashungure nanjye ibyo mvuga ubwo. Babe maso kubera ko abantu benshi bakiriye ubuhanuzi bwitwa iminyorogoto n'ubuhanuzi bwitwa inyogaruzi n'ibikeri, ntabwo bakiriye ifi. Hari abantu bari kwakira ubuhanuzi batumwe ku gihugu cy'u Rwanda, batatumwe n'Imana, batumwe n'amashyaka. Imana irambwira ngo abantu benshi bicara bavuga ko Imana igiye kuzahana u Rwanda n'Abanyarwanda, situgiziranye icyo. Imana irambwira ngo nibyo, bicara bashaka ngo igiti cyaguye ngo intambara ngo yaje. Reka mbabwire ko iyo ntambara izaza koko, ariko intambara izaza itandukanye n'iyo mutekereza, kuko abantu bafite amatwi ariko barya y'ibinuri. Agwa ama etaje yubatswe kongera akagwa nk'imihanda nk'igasenyuka, abanyepolitike nabo baba mu nyihanganire miguru hasi chini ya urinzi. Murambika gati hasi mwicare mwige. Imana irambwira ngo nyuma y'aya matora igiye kuzakora umukwabo, izawukora mu buryo bwayo, izakora umukwabo mu banyepolitike. Mugiye kuzabona mwe baturumbuka pa, ibyaha bakoze bonseje bigiye kuzaturika. Kubera iki? Babirimo bataratumwe n'Imana. Unyumve neza, nyuma y'aya matora uzabona umusiri uzaba mu kintu bita politike mu bantu. Nutabona abantu batagiye kujwigira abandi bazime wibaza ukuntu byagenze, uzabimenya. Igihe kirageze Imana ikingirane n'uwa mumuge mu gihe cya none, ko abanyarwanda n'abanyarwanda kazi barimo, kandi n'abarundi nabo buriya bashatse basenga nawe yabihanuye abarundi. Kubera ko nimbabwira ko bagiye kuzajya hari kurenza aho bari, bari kuvuga ko bakorera Imana bakavuga ko bazi Imana, munyihanganiye mbivuga uko biri. Terabwoba mwegera muvuga ngo kabaye ngo baragufunga, baragufunga. Umuhanga rero mwibarize inkuge. Turi guhatwa cyane gusengera igihugu cy'u Burundi. Imana iri kumbishurira ku Burundi. Satani ari gupanga umuriro, ni ukuvuga ngo Burundi mu gihe gito bushobora gushya. Mbereze gutambutsa amagambo kw'Imana, tubwiye ngo dufatanye n'abagore bazi kurira. Abagore bazi kurira niko birivuga, muhamagare abagore bazi kurira, baboroge. Si no kurira, ni ukuboroga. Burya hari ukurira no kuboroga. Hari ukurira umugabo akubwiye nabi, hari ukurira ukubiswe. Ayo marira si Imana ivuga, ahubwo ni amarira, ni ukuboroga. Kandi tuboroga tuvuga ngo Mana tabara u Burundi, Kenya iri gushya. Kandi Imana ngiye bimbishurira, nari gusenga ibihugu bitanu Imana yamwe gushyiramo na Kenya. Rutura yari amaze gutorwa, yari amaze kujyaho. Rero umuriro kwa kariya niyo mpamvu turi gusenga cyane kugira ngo Imana itabare ibihugu. Rero na ni Burundi uyu munsi baraseka, uyu munsi barishimye, ariko Imana ngiye kirangireka ko hari ibintu biri gututumba bimeze nk'umuriro uri mu ivu ariko ukozemo washya. Niko yabyerekanye, niko Imana yabyerekanye. Turi guhatwa kujya Gasenyi Nemba, ni ku mupaka w'u Rwanda n'u Burundi. Bakunzi b'Ihumure TV, mwaramutse, igitondo cyiza. Nge Ndikuzo Emmy ndi kumwe na Bobo. Bobo waramutse? Ya, naramutse neza, sinzi akagipo kubona tu. Okay, hanyuma tugira umugisha w'Imana kuba tugeze mu gitondo kizima, nta kiguzi twatanze, nta giciro twishyuye usibye imbabazi z'Imana. Hanyuma tugarutse kuri Ihumure TV muri ka gace k'amakuru yacu ibivugwa. Reka nshimire abantu bose bakoze subscribe, Imana ibahe umugisha. Nawe nuba ari ubwa mbere ugeze kuri Ihumure TV cyangwa se usanzwe ari uturiwe ariko utarakora subscribe, wibitindaho rwose, kora subscribe, tuzakugezaho amakuru yizewe kandi tuzasengana, tuzakugezaho ijambo ry'Imana ndetse n'ubuhamya. Ibi ni bimwe mu bizagufasha mu buzima. Nkwibutse ko saa 11 za mu gitondo tugira nibature, uzindutse ukagera ku Ihumure TV, wikwigunga, wiguma wenyine, wiba uri kwa muganga urwaje cyangwa urwaye, cyangwa ngo uri muri gereza, cyangwa se uri mu nzira ugenda, cyangwa uri mu kazi, cyangwa se wabyutse wabuze ibitotsi ngo uri gusengana natwe saa 11 za mu gitondo. Yego, tuba dusenga kandi nzi ko birafasha.
hanyuma ndetse na saa sita z'ijoro mbere yuko tujya kuryama tuba turi gushima Imana ku munsi Imana yaturindiyemo ndetse n'ibyiza yaduhereyemo ndetse tunayiragiza umunsi twinjiyemo tunayiragiza gahunda zose tuba turi bujyemo muri uwo munsi. Saa z'ijoro rero hari isengesho mbere y'uko uryama saa sita z'ijoro ukiri maso, hari aho baba babyutse, hari aho bageze ku mugoroba. Yewe aho waba uri hose kuri ayo masaha ukiri maso cyangwa ubahotse wakumva iryo sengesho, Imana yaguha umugisha. Urakoze cyane Bobo. Hanyuma ntekereza ko aho waba uri hose ku isi biraza kukorohera, kuko ni amasaha agiye atandukanye n'amasaha y'abandi bari hirya no hino, ariko nabo ni amasaha bashobora kuba bagiye kuryama cyangwa se babyutse. Reka rero nkwakire twinjire nyirizina muri aka gace k'amakuru. Incamake z'amakuru zibyutse zivugwa yuko hari ubuhanuzi, murabizi ko rero dukora mu gisata cya gospel kureba cyane mu byahanuwe, hari ubuhanuzi bwahanuriwe Burundi ko naho umuriro ugiye kuhaka nk'uko muri Kenya umuriro uri kwaka. Sibyo gusa rero no mu Rwanda nyuma y'amatora mwitege umukwabo ugiye kuba. Reka noneho gato mbere yuko twinjira muri aya makuru yacu tubibutse ko abantu bakenera abatekinisiye b'inzobere bashobora kubafasha mu bikoresho byo mu rugo, firigo, amateleviziyo, amakonjerateri, amaradiyo, amakwiziniyare, amapase. Ewa, ibyo bikoresho byose byo mu rugo ari ukubikora metonansi cyangwa se ari ukubikora byarwaye, uze kwifashisha Le Roboti High Technique Company, baragufasha muri ibi bikoresho. Ndetse si ibyo gusa, turagura tukanagurisha ibikoresho byo mu nzu, amamatera, amafiya, ibyo byose twavuze by'amafirigo n'ibiki no kubigura turabigura. Ndetse ariko n'ibikoresho byo muri ofisi, n'ibyo mu ofisi, ibyo mu rugo, intebe, ibitanda, amakompyuta n'ibyo mu ofisi nayo turayagura, turagurisha. Fako ufite ibyangombwa byawe cyangwa ukeneye kuyigura, tuba dufite amakaziyo n'amashyashya. Ukeneye kugurisha ofisi yose cyangwa ukeneye ko tuyigutegurira, yego, tuyidesayininga neza cyane. Yes. Ya, murakoze. Yes, ushobora kuduhamagara kuri 0788 60 50 44. Uratubona cyangwa izo nimero ziri hasi, biraza kugufasha. Gripe ariko yakuvanga. Yamenaguye pe. Yamfasha ariko ndimo ndagenda bigarukamo, abonye ko ejo ntabashije gukora neza ariko tudatinze rero ngira ngo rimwe ne hari ijambo ry'Imana ryashingira cyanditswe ngo ntimuhinyure, ntimuhinyure ibihano ahubwo muri uwo banuremo. Exactly. Ngira ngo umugabo Meshaka wahanuye iby'Uburundi bikomeye, umuriro yari yabivuze muri Kenya, ni rya Kenya yari yarabivuze, ni Kenya rya Kenya yari yabivuze. Rimwe na rimwe aba bagabo nubwo hari igihe tuvuga ngo ni abasazi cyangwa ntitwemere ibyo bavuze, ntabwo ari twe twicaye hano, ni abantu benshi babikritika. Ariko ibintu baba bahanuye, imwe n'imwe mujye mufata umwanya musenge, sibyo? Kuko bahanura ibintu tukabica amazi ejo bikaba. Kuko yavuze ngo ubu ngubu uko bimeze, bimeze nk'ivu, ubona ivu riraha ariko ukozemo ryawe washya. Hari umumama wampaye ikiganiro ejo, ikiganiro Imana yagiranye na Perezida Paul Kagame. Yampaye, ntutangaye, ndaza kuyikora, ukuri kw'Imana. Perezida Paul Kagame yaganiriye n'Imana, ahora aganira nayo ariko si twabitinda kuko ni umutwe w'igihugu. Ahubwo ubwo ni marayika ataganira n'Imana. Perezida wa Repubulika ataganiriye na ambasaderi yoheje mu gihugu runaka. Cyangwa se ibyo byaba ari ikibazo? Yaba ari ikibazo. Aha, Imana kubitaganira na Perezida imuhaye umutwe y'abantu bose, ntibyo byaba ari ikibazo. Naho kuganira nawe si ikibazo gutya. Ahubwo icyo kiganiro kiraryoshye. Uhereye ku murindi. Perezida wabyitangiye se? Urakaza, wageze mu rugwiro Paul Kagame akubera ikiganiro cy'ukuntu yaganiriye n'Imana. Hanyuma ikindi ngiye kuvuga ngira ngo ntabwo inkuru tuza kwitindamo, ahubwo turi kubyegeranya kugira ngo tumenyeshe abantu bacu koko bakwiriye kugira gute gusenga. N'ab'i Burundi kugira ngo bakanguke, n'ab'i Burundi bagire bate bakanguke kugira ngo bagire bate basenge, kuba barimo barumva ururimi turimo turakoresha. So niyo tuza kumenya ibyo muri Kenya twavugana igiswahire cyangwa muri Tanzania igiswahire, ariko mu Burundi barimo barumva iki? Ikinyarwanda. So rero Bobo nkavuga nti uko byagenda kose ibi bihe mwabyumva mutabyumva, barokore mbabwize ukuri. Nitwe tuza hano rimwe na rimwe tuvuga ngo mugenzure neza abahanuzi muganamo n'ibyumba muganamo. Hari ubuhamya wibuka dufite bw'umwana umwe waruzwe n'umuhanuzi,
ufite icyumba cy'amasengesho igatsimo pastoro ni pastoro harya iya ufite icyo pastoro ariko ngo ni umurangi so ubuhamya buri hano muraza kubukurikira ngira ngo tuzabushyira ku wa mbere yego muzabukurikira ku wa mbere so hanyuma rero tukabwira tuti mwirinde kujya muri aba bahanuzi cyangwa mugende mugende mufite amakenga sibyo witondurebe ariko abo hanuzi baza kuri social media usibye ko nibyo turi buze kugara ko byamwe na bamwe bivangavanga ariko rimwe na rimwe hari igihe imone ibona ko ari ngombwa ko n'ubu hanuzi butambuka cyangwa yabutambutsa mu buswa ntibitume butaba ariko bukaba kubera ko byanze bikunze n'Imana yagize ite n'Imana yabimucishemo cyangwa yabimushuriye yabimweretse najye hari wabyutse mpanurira ubu mu gitondo ngukize ese gari byanjye n'ibyawe murakaza wasanze ari ukuri se cyaba wumvisha umwuka atabiguhana ishari ry'abarokore ubyumvisha wangira ishyamba ariko oya sindi shaka kubimenya ahubwo ndabizi nk'umuntu uyoborwa n'umwuka w'Imana buryo umuntu aguhanuriye iteka ryose wumva ari ikintu hari ikintu umwuka urimo urahuriza biraba ngo umwuka wanjye n'uwa data birahamanya umvisha ko bihamanya cyangwa asubire yasenga kwa ari akazi keze nta kazi kanjye asenge cyangwa byihorera ngejo mafu ese hari umugabo umwe yavuze nafashe akanya mbitekerezaho abati buriya ijya kundema ntaruhare nabigizemo sibyo ibyo yagambiriye kuri njye ntarabigizemo gusa ngewe uruhare nagize ni rumwe imaze kungeza mu isi imaze kumpa umwenge yanyeretse ibyiza ariko n'ibi birabinyereka ngewe mpitamo gukora ibyiza nibinshigikiramo it's okay itabinshigikiramo njye ntago nzayiburanye bro kuko ntago nafashe umurongo w'ibibi nawe wari uhari iyo nkujyamo nabyo nari kubikora ariko ngewe n'umutima njyanama wanjye wanyemeje gukora ibyiza kuko ibyiza nabonye nta ngaruka mbi bigira so imana rero izanshigikira muri ibyo byiza katwe yumvire meshake meshake turi guhatwa cyane gusengera igihugu cy'u Burundi imana iri kumpishurira ku Burundi satani iri gupanga umuriro ni ukuvuga ngo Burundi mu gihe gito bushobora gushya mbereje gutambutsa amagambo kw'imana tubwiye ngo dufatanye n'abagore bazi kurira abagore bazi kurira niko birivuga muhamagare abagore bazi kurira baboroge si no kurira ni ukuboroga burya hari ukurira no kuboroga hari ukurira umugabo akubwiye nabi hari ukurira ukubiswe ayo marira si Imana ivuga ahubwo ni amarira ni ukuboroga kandi tuboroga tuvuga ngo Mana tabara Burundi kenyeri gushya kandi Imana ngiye bimbishurira nari gusenga ibihugu bitanu Imana yamwe gushyiramo na Kenya Ruto yari amaze gutorwa yari amaze kujyaho rero umuriro kwa kariya niyo mpamvu turi gusenga cyane kugira ngo Imana itabare ibihugu rero na ni Burundi uyu munsi baraseka uyu munsi barishimye ariko Imana ngiye kirangireka ko hari ibintu biri gututumba bimeze nk'umuriro uri mu ivu ariko ukozemo washya niko yabyerekanye niko Imana yabyerekanye turi guhatwa kujya gasenyi nemba ni ku mupaka w'u Rwanda n'u Burundi umurundi udukurikiye cyane uri mu gihugu imbere n'abantu wenda baba bari mu ba diaspora baba bari hanze batakiba mu gihugu indani ni nuwe mutwaro cyangwa se nuwe uremera akwiye guhereza ibi bintu ibyo bikenye bize nabi n'ubundi asenga najya mu mwuka nkabibona simpatuye ariko naherutse imana ibinyereka gusa kandi ntacyari kiraba ariko abantu bari gupfa kandi bashobora no gupfa cyane rero imana ntishakira imirambo y'abasore y'abakobwa nibo rwa rupfu rurugurira mu madirishya ruhagarara mu mayira rufata abasore rufata abakobwa rwica abakobwa ibyo byose imana igomba kubikuraho mu biganiro byashize okay ngo ibi birumvikana neza yeah papa reka nkubwire ikintu kimwe biragora ko twumva ibintu kimwe ntibizabura no kugorana kandi koko bizanagorana bigendanye n'ubuzima dutwe tubamo sibyo yego bro urabona ko turi guhangana n'imibereho no kubaho kavuga uti mbona y'ibirayi mbona y'inzu y'abandi yewe n'abafite amazu ngo babahangayitwe n'ubuhanga ngo tubone ngo y'umusoro yewe nabo babahangayitse cyane ntawutuje ari n'igihe usanga uba muza yafatiye kredi ahubwira ati iyi tariki nishyura kredi
ugire bwangu ndeye ko nishura ndangizaga na banki so ibi tukarwana nabyo sibyo ariko reka nkubwize kuri ku Imana biragatsindwa kuba mu gihugu kirimo intambara n'umuvurungano bakore buri Rwanda iyi myaka 30 ishize reka nkubwize kuri sha twara celebrate inze ko yari byagije sibyo kandi na n'uyu munsi kandi biracyakomeje icyo cyo kuvuga ni kimwe kandi nkunda no kuvuga mu kiganiro nusenga usengera igihugu cyawe n'ubuyobozi bwawe nusenga usengera abayobozi bawe b'igihugu sibyo ukomeze gusaba uburinzi ariko ijambo rimwe ravuga ngo muzumva umisi y'imeruka ngo muzumva intambara n'imuhazi n'imuhazi uzumva indwara z'ibyorezo uzumva ibishitsi hirya no hino ku isi manzi nyumve neza uzuko ijambo rivuga ngo hirya no hino nibwo ni impande zose ntago rero kuba hari undi muhanuzi uhanuye ari turatumwumva yego ariko aravuga ngo ntabwo ari intambara nk'iyo mutekereza yego yamasasu yamasasu n'ibindi nk'iyo mutekereza nyumva uzi impamvu ngo ishanga rizatera irindi ishanga nago ari Ukraine izatera no Burusiya gusa bro ari na ibindi bihugu bizatera buriya ibyo tuvuga aho tubyumva naho hari abantu kandi uzareba umuntu wese aravuga ati birakabiyo iyo uvuga biba nawe ufite bawe cyangwa ufite ariko naho hari ibyaremwe nabyo bishatse byasenga ngo reka tubyumve iyo mu Rwanda yasugira ngo muri Kenya si dufite y'abantu wareka neza tutabagirayo n'abariyo nibiremwe neza muri Congo bari gupfa si bene wacu bariyo cyane ni niyo batabaye ni wacu kandi nabo nibiremwe bava amaraso iriga bene wacu ni bande bene wacu ni abantu umukirimwe muntu cyose turi umuryango umwe ko duturuka ku muntu umwe ibyo birasobanutse so noneho rero ikiziritse muri izi message tuba tubagezaho ni iki ni ukugira ngo twumva ufate umwanzuro wo kuvuga ngo birandeba si ukubatera ubwoba indi batera ubwoba ahubwo ni ukugira ngo dusenge indi batera ubwoba nakaba mbatera ubwoba nanjye ndi kubwitera kuko hambwira ni bene wacu nanjye turi kumwe turaturanye turegeranye baca umugani se nkuvuga mugende ku mazi uvuge ngo uhima undi atisize asara n'uwo baryama uwo biyorosanye uhima undi atisize asira uwo biyorora uwo biyorosanye yego she ngo sura n'umujinyi ukini ubwo nyine bivuze ngo uramutse uri gutera ubwoba nawe keretse utuye mu kirere umuntu uko wakumva nawe wakubara wakugera iyo mesaje irumvikana ntabwo ari itera ubwoba ahubwo ni ukugira ngo abantu bakanguke hari wahanuye ku Rwanda rero kandi byarantangaje bibiliya muri bibiliya irimo ubutumwa bibiliya irambwira ngo abanyuma bazaba abambere abambere baba banyuma tuzitonde ngo tutaba twarize inyuguti tukanigisha inyuguti none zereka ngo ubwire twize ko umurokore agomba guha umukene turi abanyamagambo uzi ko mu mpano abarokore bagira zitajya zivangirwa n'impano eshatu impano y'amagambo impano y'ishyari n'impano yo kubeshya kuko izo mpano satani yarazibatije yego umurokore uzagira ishyari agakira amagambo uranyumva uranyumva agagira ishyari ntagira ishyari nabona ufite imodoka ari ngo agire jinyore nabona utuye muri etaje avuye kwivanya ikuzimu aho ngaho mbihuze na mesaje mfite nayo yayijya gusa nk'ibyo Imana yarambwiye ngo abantu batangiye neza none Imana igiye kubasubiza ku itangiriro mesaje iri mu byiciro bitatu icyiciro cya mbere mu Rwanda turimo aka kanya turi kwakira ubuhanuzi bwinshi ariko Imana yarambwiye ngo mbwire abantu babe maso kuko nanjye nje guhanura niba ngo bashungure nanjye ibyo mvuga ubwo babe maso kubera ko abantu benshi bakiriye ubuhanuzi bwitwa iminyorogoto n'ubuhanuzi bwitwa inyogaruzi n'ibikeri ntabwo bakiriye ifi hari abantu bari kwakira ubuhanuzi batumwe ku gihugu cy'u Rwanda batatumwe n'Imana batumwe n'amashyaka Imana irambwira ngo
abantu benshi bicara bavuga ko Imana igiye kuzahana u Rwanda n'abanyarwanda situgiziranye icyo Imana irambira ngo nibyo bicara bajaka ngigiti cyaguye n'intambara ngo yaje reka mbabwire ko iyo ntambara izaza kuko ariko intambara izaza itandukanye niyo mutekereza kuko abantu bavita amatwi ari kubarya y'ibinuri agwa ama etage yubatswe kongera kagwa n'imihanda n'igasenyuka abanyepolitike nabo baba munyihanganire miguru hasi chini ya urinzi murambika gati hasi mwicare mwige Imana irambwira ngo nyuma y'aya matora igiye kuzakora umukwabo izakora mu buryo bwayo izakora umukwabo mu banyepolitike mugiye kuzabona mwe baturumbuka pa ibyaha bakoze bonseje bigiye kuzaturika kubera iki babirimo bataratumwe n'Imana unyumve neza nyuma y'aya matora uzabona umusiru uzaba mu kintu bita politike mu bantu nutabona abantu batagiye kujwigira abandi bazime bibaza ukuntu byagenze uzabimenya igihe kirageze Imana ikingirane n'uwa mumugi mu gihe cyane ni kabanyarwanda n'abanyarwanda kazi barimo kandi n'abarundi n'uburi abashatse basinga nabo yabihanuye abarundi kubera ko nimbabwira ko bagiye kuzajya hari kurenza aho bari bari kuvuga ko bakorera Imana bakavuga ko bazi Imana munyihanganiye mbivuga uko biri terabwoba mwijera mwuvuga ngo kabaye ngo baraguvunga baraguvunga umuhanga rero mwibarize inkuge urundi ko nubabwahanuriwe na benshi ntacyo narenza kuri ibi shamwirirwe baro y'Imana abane namwe bakore ku Imana ubwo namwe mwumva ibyo mwumva ibyo mutumva singombwa birenze bisho ngo kare abasobanuye birenze ibyo ariko havuze akantu kanyuma dore ko natwe tumeze nk'aba pasteur tugenda tutagiye bitewe n'amasaha sha nibareze nkuge pe ntago mbabeshya ibyo bintu mwigize byo kumva kumwe ngo mwiceye mu bitabashwa by'amataje aba wacanye nk'isaha cyaramande ko bisobanutse nabumva bayoborwa n'umwuka w'Imana abatayoborwa n'oze eh abatayoborwa na Kadinezari yareretswe wanga y'umwuka w'Imana yamanutse rakwemeza cyangwa wanarota uryame mu rote se abajugumwe mu itanu na y'umuriro n'indabonye Yesu eh mbara bimeshake sadura kamishake na Bedenego bajugunwa mu itanu na ry'umuriro bagiye kubara ninde wabonyemo Yesu umuntu ufite ishusho y'umwana w'Imana n'utarigeze amenya n'Imana ibyo ari byo nese ntabwo yerekewe ku itanura n'ababerekwe ageze ku rwego rwa Danyeli yavuze ngo mugabo ukundwa Danyeli mugaragu w'Imana kuki Yesu yerekwa ko ari umugaragu w'Imana Imana iyo umwuka w'Imana waje cyangwa farao ayoboka Mose ajya gukura iyo ubwoko bwa Isiraheli yaje ntago farao yavuze abonye cyago cyanyuma yavuze ngo noneho ngo ndabareka mugende kandi se yarabonye Imana se anyiganyiza byose nabo barerekwa ari bimboshe by Imana amanagura amarira yanjye Isimani ishimwe arwaye gripe umfashije kuririmba nakosori wazi ariko mu byiza ntibidore dushime urumva kare gushima Imana ko narwaye nyine we shima mu byiza ntibidushime bari ibare kumugisha wakoze cyane n'umunsi mwiza nakagaruka.